Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Yesu nashimwe. Amen. Abinyuma hirya ku rugi muratwumva. Niba mutwumva abinyuma muzamura ibiganza tubarebe. Haleluya! Amen. Yesu nahabwe icyubahiro. Turanezerewe cyane, tunejejwe no kuba muri uyu mwanya kuri iyi tariki ya 22 ukwezi kwa 12 2019, kuko mushobora bivuze turi hafi yo gusoza umwaka, ariko Imana yashimye kuko tutasoza umwaka wa 2019 tutabanye namwe ngo dusangire ibyiza by'Imana. Nabibwiye ariko nagira ngo nongere subiremo, wenda hari abaje nyuma bibwire neza kugira ngo tujye kuganira ijambo Imana yashize ku mutima wanjye, twamaze kumenyana twese, sibyo byarushaho kuba byiza. Shyaka Elia waturutse ku mudugudu wa Rehoboth cyangwa Rukiri ya kabiri muri paruwase ya Rukiri i Kigali, ariko ntaragira ijambo vuga. Ndasaba nanone korali twazanye hamwe n'abaterankunga bose, kuko twagiye gutegura urugendo tuvuga ko tuzaza hano iwanyu baduha intashyo. Bahaguruke rero tubanze tubashikirize izo ntashyo, kuko itorero ry'Imana i Kigali natwe dukunda abantu b'Imana. Baratubwiye ngo nitugera muri paruwase ya Musambira tuzazamura ibiganza tubaye intashyo. Muzakire. Gize imyaka 15 mba muri uyu murimo w'ipastori kuva muri 2004. Nabaye muri paruwase ya Remera imyaka 9, Remera hafi ya stade murahabona. Ndahava njya Kimihurura rero naho mpamara imyaka 4. Kimihurura ni hafi y'ururembo rwa Kigali y'umujyi. Havuye rero mu kwezi kwa 4 muri uyu mwaka wa 2019, ari ku itariki 14 nibwo ni mustenja muri paruwase ya Rukiri. Ubu rero nkaba ndi kumwe n'aba bene data wo muri paruwase ya Rukiri twazanye. Imana rero iduhana umugisha. Ndi umugabo rero washatse kera cyane, mfite imyaka 17, none ubu mfite 52. Mfite abana 7, abakobwa 4 n'abahungu 3, n'abuzukuru 2. Yesu nashimwe. Muri abo hamaze gushingirwa 2, umukobwa n'umuhungu. Mu rugo mpasigaranye 5, kandi nabo bazubaka izabo, ndabyizeye. Tugiye kuganira rero ijambo. Murabona mu by'ukuri nubwo turi hafi yo kuziriza Noheli ku itariki 25 ejo bundi kuwa 3, ariko turaganira ijambo rifite intego ivuga ngo kugira igihango, kunywana igihango n'Imana cyangwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Iryo jambo numva riri ku mutima wanjye dukwiriye kuganira muri uyu mwanya. Yesu Kristo rero aha mu isi hari igihe iyo tugeze mu gihe cya Noheli bashaka ibintu bikomeye cyane. Hari nabo mu isi batazi Imana bayizihiza mu buryo bashatse bwo kwidagadura, bakazana ibirugu, ndetse haba na nimugoroba cyangwa se igihe cyose saa 6 umwana akarira babicishije kuri radio bakavuga ngo Yesu yavutse. Ariko Yesu yaravutse, arakura, arapfa ku musaraba, arangije gupfa arabambwa, amaze kubambwa arashingurwa, munsi wa 3 arazuka. Ubu Yesu rero ntabwo akiri umwana mu ruhongore rw'inka, ni umwana w'intama w'Imana wazutse. Haleluya. Yesu yarazutse, ni muzima, atanga amaraso ye kubera nge nawe, kugira ngo duhabwe agakiza. Twarabo kurimbuka, twarabo gucirwaho iteka. Yesu nta cyaha yari afite namba, yemera kuba igitambo cyacu cyanjye nawe kugira ngo aduheshe ubugingo buhoraho. Ubu rero Yesu abakristo tumwizihiza nk'umwana w'Imana waje gucungura abari mu isi. Bibiliya ikatubwira ngo Imana yakunze abari mu isi cyane. Haleluya.
yarabakunze cyane bituma itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese atazarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ubwo niwe Yesu rero ubu nyine ntabwo ari wa wundi ukirira cyangwa se ukiri uruhinja, ahubwo ni Yesu uri ku ngoma kandi ingoma y'amahoro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana, ndasoma mu buhanuzi bwa Samweli, ubuhanuzi bwa mbere bwa Samweli, ibice ni 19 duhereye ku murongo wa mbere. Muraza kureba aho ngarukira, wenda ndasoma imirongo 7 gusa. Haravuga ngo bukeye Sawuli abwira umuhungu we Yonatani n'abagaragu be bose ngo bice Dawidi. Ariko Yonatani mwene Sawuli yakundaga Dawidi cyane. Nuko Yonatani abwira Dawidi ati, data Sawuli arenda kukwica, none ndakwinginze ejo mu gitondo uzirinde wihishe ahiherereye, nanjye nzasohoka mpagararane na data ku gasozi aho uzaburi, vugane nawe ibyawe, ningira icyo numva nzabikubwira. Bukeye Yonatani avugana na Sawuli amushimangiriza Dawidi, aravuga ati, nyagasani ntuzagirire nabi uwo mugaragu wawe Dawidi, kuko nta nabi yakugiriye, ahubwo imirimo ye yakubereye myiza cyane. Yahaze amagara ye yica Abafilisitiya. Uwiteka atanga agakiza gakomeye mu Bisirayeli bose. Ubibonye urabyishimira. None ni iki gituma ushaka gucumura ukavusha amaraso y'utaracumuye ugahora Dawidi ubusa? Sawuli yumvira Yonatani, ararahira ati, ndahiye Uwiteka uhoraho ntazicwa. Yonatani ahirako ahamagara Dawidi amutekereza ayo magambo yose. Nuko Yonatani azana Dawidi kwa Sawuli, aguma imbere ye kuko yari asanzwe. Reka some irindi jambo mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo. Urwandiko Paulo yandikiye Timoteyo, urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo, ndasoma igice cya mbere, ndasoma ku murongo wa 16. Ariko icyatumye mbabarira ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekanire muri jye uw'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Umwami nyir'ibihe byose udapfa kandi utaboneka, ari we Mana imwe yonyine, ihimbazwe kandi icyubahiro kibe icyayo iteka ryose. Amen. Haleluya. Dusomye amagambo atari make. Abaririmbyi iriya korali niyo blessing hajya baturirimba indirimbo nziza cyane. Ngewe rero nababwiye mu mfite abuzukuru babiri, ndi umusaza mfite imyaka 52, ariko iyo nezerewe mbona amaso zo aza mu maso yanjye, karira kandi nkari imbere y'abana, kuko numva muri ngewe iyo ntekereje Yesu yakoze, numva muri nge mu by'ukuri gize agahinda ko mu buryo bwo mu mwuka. Yesu nashimwe. Imushira mwiyerekwa rizima bifite intumbero nziza yo kuzaba mu bwami bw'Imana, akiri hano mu isi ikamumara ubwoba. Haleluya. Ikamumara ubwoba kugira ngo iminsi ye yose yo kubaho kwe kose, ubuzima bwe bwa buri munsi, kuva yamenya Kristo nk'umwami n'umukiza we, ajya abona imbaraga zo kumuhamya. Yesu nashimwe. Ajya yumva muri we mu by'ukuri afite icyo aharanira, bitume
agira imbaraga zo guhamya. Hari abantu batatu dusomye muri ubu buhanuzi bwa Samweli. Hari umuntu witwa Sawuli, ntabwo nimuje mu mateka ya Sawuli. Hari umwana we witwa Yonatani. Hari na Dawidi wari warasizwe amavuta, Samweli amuhanurira kuko azasimbura Sawuli. Ariko muri ubwo buhanuzi butwara intera ndende, ariko Dawidi kuko yarazi ko hari icyo Imana yamuvuzeho, agira kwihangana kwe kose, kuko yari afite ubuhamya, kuko Imana ya Isiraheli umunsi umwe, haleluya, izahindura amateka. Umunsi umwe yari ategereje, nubwo yahuye n'ibikomeye, nubwo yahuye n'intambara zitandukanye, ariko arihangana, arwana intambara nziza, atuje yubaha Imana, kuko yari azi ko byatinda byahera, byatinda igihe icyo ari cyo cyose ntabwo bizahera, ntabwo bizahera ibyo Imana yari yaramuvuzeho. Imana rero ni Imana ivuga bikaba, kandi yitegetse birakomera, kandi ni Imana itajya yivuguruza. Iyo yaje rero ntawe ushobora kuyikoma imbere, ariko ntikizabura ko tugeragezwa ko duhura n'ibigeragezo, ikizabura ko duhura n'intambara zitandukanye zo mu buryo bwo mu mwuka. Sawuli rero agira umugambi, kandi umugambi mubi, kubera ko yari afite ishyari. Yumvaga mu by'ukuri, yarebaga Dawidi kuko yavuzwe n'Imana, akumva aramwikanze, akagira complex. Igihe kimwe rero aza gucura umugambi mubi. Sawuli abwira ngo umuhungu we Yonatani n'abagaragu be, arabwira ati, kuko yabonaga ko azamusimbura, arabwira ati, ngewe ndumva twakora inama. Iyo nama rero nta yindi niyo kwikiza umwanzi wanjye Dawidi. Ntabwo bishoboka rero ko nakwemera ko Dawidi ubuzima bwe bukomeza bubaho. Yari agikunze gutegeka, nubwo atari mu bushake bw'Imana. Hari igihe umuntu akunda kuyobora, agakunda gutegeka, ariko Imana itamwemera. Imana ntiyamwemera, ariko iwe yari akibikunze kubera amarangamutima ye. Acura umugambi rero, umugambi mubisho wo kwita Dawidi wari warasizwe n'Imana. Yonatani rero yari umwana w'ibwami, ntacyo yari abuze. Wenda ise yari amufashe neza, ntabwo yabitewe nuko wenda ise yari amufashe nabi, cyangwa se atamuhaye uburyo bwo kwiga ngo mu buzima bwiza. Yari umwana w'ibwami, ariko kucyo Imana yari yaravuze kuri Dawidi, haleluya, icisha inzira muri Yonatani, kugira ngo umugambi w'Imana uzagere. Imana ntibura inzira, inzira z'Imana zirenze igihumbi. Abwira Yonatani n'abagaragu ati, tuzamwica. Yonatani arabyanga, aravuga ngo biragatsindwa n'Imana, ntabwo nabyemera. Aratangira rero avuga Dawidi ibyiza yakoze ku bwoko bw'Isiraheli. Abwira se, mbese amubwira amagambo agaragaza ko nta mpamvu n'imwe yatuma Dawidi yapfa, nta mpamvu n'imwe ituma yakwambura ubuzima. Aramubwira ati, data, ese mu by'ukuri Dawidi, iyo urebye intambara yarwanye, Umufilisitiya wari ukomeye ari we Goliyati, akamudukiza, akadukiza umwanzi, akamwica, wari warananiranye, bahoraga bipfuna mu myobo, yahaguruka ngo yari afite mbese uburebure buteye ubwoba. Akababwira ati, njyewe ndaje mbabaga ibisizi. Ariko Dawidi munsi umwe, kuko yari mu kuboko k'Uwiteka, yari ari kumwe n'Imana, amutera ibuye. Dawidi mu by'ukuri atera Goliyati ibuye, agwaho. Noneho rero aratangira Yonatani, kubera ayo mateka ya Dawidi, aramumuganira, amubwira ati, kubera iki ushaka kumwica? Sawuli ngo abyumve, aravuga ati, biragatsindwa. Yisubiraho. Hari umukristo ujya ufashwa akumva ibyiza by'Imana,
bamubwira ibigwi by'Imana, bamubwira kugira neza kw'Imana, cyangwa nawe yabaga ifite ubuhamya atarahura n'ibigeragezo, yabaga ifite ubuhamya mbese yumva kuko hari ishimwe afite, akabigendera akavuga ati Imana yanjye ndayubashe, nta cyaha na kimwe nzongera kugwamo. Ariko igihe cyagera intege nke zo mu mwuka zamugeraho, akibagirwa iby'Imana yakoze, akibagirwa pe. Wajya ureba ugasanga mbese mu by'ukuri nta inyamugijya nino, nta kintu na kimwe cy'umwuka wera cyo guhamya kuko Kristo ari umwami w'abami kandi yamugiriye neza agifite mu bugingo bwe, kuko umwuka yabonye ko utagifite ishusho nziza cyangwa se utagifite ubuhamya bwiza, arimuka agusigira ubwoba bwo gutinya iby'isi. Ariko Yonatani abwira ise ibyiza bya Dawidi. Yonatani arabyumva, ariko nyuma rero nabyo arasura arahindurwa, habaho ngo kumwuka mubi uvuye ku Mana wongera ugera kuri Sawuli, ngo Dawidi yacuranga Sawuli umwuka mubi umuzaho, aravuga ati mu by'ukuri ni hahandi nisubiyeho ngiye kumwica. Nashatse kukubwira ngo gira igihango n'Imana, kuko Imana izakurinda kandi izaguha viziyo yo kugera ku ntego y'ubugingo buhoraho, no mu gihe ukiri mu isi izaguha umugisha yaguteganyirije. Uko byagenda kose ntabwo Imana izakureka niwakomeza gukiranuka mu ngeso zawe. Umunsi umwe rero barongera yisubiraho, arahaguruka amutera icumu, yakubita ku gisiga. Dawidi araryitaza. Abibonye gutyo rero, kuko nanone yari mu mugambi w'Imana, aravuga ati reka rero muhunge nta kundi. Aragenda ngo aja kwa Mikali, kandi Mikali yari umwana wa Sawuli, nawe yari umukobwa we, yari yaramubirahira ibinyita 200 by'Abafilisitiya ngo kugira ngo azamumuhe, ariko ntiyari afite intego yo kumucingira kwari kugira ngo Abafilisitiya bazamwice. Ariko ngo Dawidi atabarutse ibyo yari yaramuhigiye amuha Mikali. Mikali aba umugore we. Ageze mu rugo rero nanone Dawidi, Sawuli arongera aramukurikira, aravuga ati Dawidi ntashobora kubaho. Aramukurikira. Urumva ibyo bigeragezo, urumva iyo migambi mibi, urumva mu by'ukuri uw'Imana ifite mu kuboko kwayo, ko nta mwanzi wakuvunura mu kuboko kw'Imana. Imana niba yaragushize mu kuboko kwayo, humura. Haleluya, humura. Yesu arahari kandi arakora, aravuga, ararinda, afite kugutunganyiriza inzira zose. Nubwo uzahura n'ibibazo bitandukanye, ariko humura, Yesu arahari. Dawidi wasomye ijambo ry'Imana ngo ajya kwa Mikali. Mikali nawe amenya ko se arimo muhiga, ndetse ngo amutumaho, aravuga ati Dawidi mugende mumuzanire. Amutumaho intumwa ati mugende mumuzanire. Mikali abonye kuko mu by'ukuri Dawidi agiye gupfa, ngo amunyuza mu idirisha. Aragenda afata ngo ibishushanyo bya terafimu, arabimufata ashyiraho n'uruhu mbese rw'ubwoya bw'uruhu, arasasa barashika ku gitanda. Ariko Dawidi yamaze kugenda, baje kumushaka, bamushakishije bakamubwira ngo nimugende no ku gitanda cye aho arara muhamusanga, kubera kuko umwuka w'Imana wari muri we. Imana yari yamaze kumuhungisha, Imana yari yamaze kumumukiza. Abahageze ngo bagira ngo mbese ni uryamye, ariko ngo bajye gusanga basanga n'ibishushanyo bya terafimu byoroshe ubwoya, byoroshe mbese mu by'ukuri uruhu rw'ubwoya, basanga ntabwo arimo, yigendeye. Sawuli abwira Mikali, aravuga ati se niki gitumye ungiza umwanzi wanjye nari kwica? Mikali aravuga ati ubundi yari kwicwa, yambwiye ngo niki cyatuma apfa. Bisoma ijambo ry'Imana, niki uramuhora iki? Mu yandi magambo nawe asubira ku bya Yonatani, aravuga ati niki wari kumuhora iki? Aragenda Dawidi agira urugendo rwo guhunga, kubera ko Samweli yari umukuru w'abahanuzi, yari ahantu mbese ari kumwe n'abandi bahanuzi, aho yagiye mu by'ukuri iramba ngo Dawidi amusangayo. Aragenda ajya mu mutwe w'abahanuzi. Imana
iri mu ruhande rwawe. Kandi Imana ikigutije umwuka wera w'Imana, igihe cyose ujye ujya mu bihe byiza, uzamuka umusozi usenge, ubane n'Imana mu mirimo yawe yose, mu buzima bwawe bwose bwa buri munsi, mu nshingano zawe zose, mu bibazo byawe byose, bana n'Imana tuzagira irungu. Haleluya. Aragenda ajya ku musozi w'abahanuzi, nubwo yahigwaga ntiyacitse intege, ajya ku musozi w'abahanuzi. Aragenda asanga iyo Samweli ari kumwe n'abahanuzi, ari umuyobozi wabo, abana nabo. Nanone ntibyatuma Sawuli atinya, amutumaho. Umugambi w'Imana ari mwiza. Haleluya. Amutumaho abantu, amutumaho mbese ingabo ze, amutuma kuri uwo musozi, aramubwira ngo genda, mugende. Afata ingabo ze arazibwira ngo nimugende, mujye kumuhiga, mumushake kugeza mumufashe, mumuzamuzanire. Bagezeyo basanga ibihe byiza. Haleluya. Mukristo mwereda, ujye ugira ibihe byiza, kuko ibihe byiza by'umukristo ni igisubizo cy'ibigeragezo. Haleluya. Ibihe byiza byawe nibyo bizaguhesha ubuzima, sante spirituelle, ubuzima bwo mu mwuka uzabuheshwa n'ibihe byiza. Haleluya. Kandi ibyo bihe byiza nibyo bizaguha security mu buzima bwawe bw'umwuka. Mu isi ho uyu mubiri twambaye twese tuzapfa, twese tuzava muri uyu mubiri. Uyu mubiri twambaye mu by'ukuri nawe wita ko ari housing, ni housing y'akanya gatoya. Turisiga mbese tukireba muri za miruware, tukireba mu ndorerwamo, ariko iyo mwuka uvuyemo abantu barambirwa nuko mu by'ukuri bagukura kwa muganga kugira ngo utanukira abantu. Wongere wumva ubuzima, kuko igihango cy'amaraso ya Yesu Kristo ni ikigushorera muri kino gihe cyanone kugeza ku bugingo buhoraho. Yesu azagaruka muri nzira ngo azaza tumubone, kandi azaza atakiri mu ruhongore, ari mu ijuru ry'Imana ihoraho. Muri nzira ngo tuzamwikubita imbere, tumusingiza iteka ryose, kuko ari umwami w'abami. Haleluya. Aragahora ku ngoma yagize neza. Nanjye wenda sinabahaye ubuhamya ibyo yangijije, imirimo n'ibitangaza yankoreye ni byinshi ntabona uko mbirondora, ariko ikiruta byose nuko ambika ubugingo buhoraho. Abumva ubwo bugingo babuharanira bashyira ibiganza hejuru. Haleluya. Abumva baharanira kuzaragwa ubwami bwo mu ijuru n'abana b'Imana. Bibiliya iratubwira kuko tuzamenya tukurerekana, ariko Yesu niyerekana tuzasa nawe kandi tuzamureba uko ari. Mwene ibyo byiringiro rero nibyo biguhoza mu bwiza bw'Imana, bikaguhoza mu munezero w'agakiza. Nta kindi rero mu by'ukuri wagereranya n'ubuntu bwa Kristo. Nta kindi rero cyaguhoza amarira yo mu isi, nta kindi cyakubatura ngo kigukure mu byaha, keretse kwemera ko Kristo yapfuye ku bwawe, agatanga amaraso ye ku musaraba, nawe akaba yaragucunguye, uyu ukaba umwana w'Imana, ugaharanira kuzaba mu bwami bwo mu ijuru, wirinda icyaha n'igisa nacyo. Imirimo ya kamere yose yarabatishijwe n'umwuka wera w'Imana, uri umwana w'Imana, wareba bene so ukababona amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Haleluya. Wabareba ukumva bafite urukundo n'imbabazi no kugira neza, kuko Yonatani yarebaga Dawidi kavuga ati arazira iki, nubwo ari data, nubwo nagomba kumwubaha nk'umubyeyi, ariko sinemera ko arenganya ubwoko bw'Imana, sinemera ko arenganya uw'Imana yagize icyo yamuvuzeho. Simbyemera namba ko Imana icyo yamuvuzeho, kandi si icyo yamuvuzeho gusa, n'ubutwari bwe n'imirimo ye iramugaragaza ko ntacyo akwiriye kuzira. Imirimo yawe muri kino gihe cyane uri kugaragaza ituma nta mpamvu Satani yagusuzugura. Ni iyihe uri mugaragaza mu bwoko bw'Imana? Ni iyihe uri mugaragaza muri iki gihugu cy'u Rwanda? Ni iyihe uri mugaragaza Musambira? Ni iyihe uri mugaragaza aho uri hose mu mpande z'igihugu zose? Ni iyihe mirimo uri mugaragaza wumva muri wewe umutima wawe utagucira urubanza, uvuga ngo mu by'ukuri nta byago byantera ubwoba, nta manzi wese wankanga? Haleluya. Yesu yambereye ubuhungiro. Ni iyihe rero mu mutima wawe witekereze iyo mirimo? Baragenda rero ngo bajya ku musozi, ngo bagereyo
abahanuzi basanga barashushe bameze neza bari mu bihe byiza by'ibi bihe mwaba mufite hano ngo ingabo za Sawuli zije guhiga Dawidi zisanga bafite ibihe byiza zisanga umwuka wera w'Imana akarabaganiriza zisanga bari kumwe n'Imana. Haleluya. Zisanga bari kumwe n'Imana. Yesu nashimye icyampa ngo tube tugoswe n'Imana. Haleluya. Icyampa mu mutima wawe uraho ugoswe n'Imana. Basanze rero bafite ibihe byiza ingabo za Sawuli ziraza ngo nabo bakigagera batangira guhanura. Haleluya. Batangira guhanura atuma inshuro 3 baza bahanura. Sawuli nawe ati none reka nanjye nigendere. Ndakwifuriza ibihe byiza, reka nanjye nigerere. Byagenze gute? Ndimo ndatuma abantu bagasuzugura bakaza mu by'ukuri mbese bagaherayo mu yandi magambo. Aragenda rero ngo agereyo, ijambo ry'Imana rigera tugira ngo iwe atangira guhanura ndetse ngo ageraho yikuramo n'imyenda ahanura arambaraye. Haleluya. Vuga ati byari byo byose hari Imana nubwo ndimo nigira gutya, hari Imana nubwo nari ikomeye muri iki gihugu, ariko hari Imana indusha amaboko, hari Imana indusha amaboko. Haleluya. Hari Imana iturusha amaboko bene data, hari Imana ikomeye, hari Imana ishobora byose, hari Imana irenganura, hari Imana. Haleluya. Mu ijuru hari Imana, mu ijuru hari Imana, hari Imana nziza. Genda geraho kareba na papa kayita papa niyo ndimo nsenga, ariko mu by'ukuri niwe papa mukuru uruta abapapa bose bo mwisi. Mu ijuru hari Imana. Haleluya. Imana igihindura igahindura amateka. Bibiliya iratubwira ngo iyo umuntu yuzura nayo ngo bituma yuzura n'abanzi bayo. Iyo wuzura n'Imana ngo bituma iguhesha kuzura n'abanzi bawe. Niko mu Migani havuga ibice 16 ahari ku murongo wa 7 cyo iko havuga. Reka nihute jya mu bihe byiza rero, kuko ibihe byiza bizahindura ibyaguhigaga byose. Jya ku musozi mwiza ujya wumva muri wowe ufite igihango wagiranye n'Imana, ujya wumva ijwi ry'Imana aho uri hose, haba mu kazi. Hari abantu bagiye bajya ku misozi y'amasengesho bagize ibihe byiza ku buryo byarushye bikagarura bikabera icyitegererezo ababagiriraga nabi. Ntabwo ngiye gutinda, ariko uzi inkuru za Daniyeli. Yakoraga akazi keke neza, agakora administration yiwe neza, ariko ngo abo bakoranaga bamugirira ishyari kubera Imana ye. Iyo usomye mu bice bya Daniyeli ibice 6 umurongo wa 2 wa 2 3 gutyo ukomeza, baravuga ngo babona nta yindi dosiye afite. Yesu nashimye. Barenze basubiye mu mateka babona cyazindi ngeso mbi zimuranga, babona cyazindi ngeso mbi, cyazindi ngeso mbi zikwiye kukuranga waraje kwakira Yesu ugakizwa ukabura umupanya kote nyawe urangwa n'izindi ngeso mbi ziki. Urazibona n'igihe nyungu uracyajya ruswa umupanya kote, uracyadukana uri umupanya kote, urakiba uracyakora ndeturnema uri umupanya kote, uracyavugira iyomba uri umupanya kote. Hari igihe dosiye ziburuka ihere ku cyaha cyawe, ingaruka bari wowe zibaho, ariko niba dosiye isubiwemo y'amateka yawe ikabona ko ntajya ushinjwa. Haleluya. Imana izirwanira, nyaguhora ku ngoma zirwanira. Kura mu ubwoba rero niba ukiranuka, kura mu ubwoba niba uri ku murongo w'agakiza, niba ufite intumbero nziza y'ubugingo buhoraho, ikure mu ubwoba rero, kuko Imana irahari kandi iracyakora, kandi ibidatunganye byose izabitunganya. Nawe uyigerageza uri mu uyu munsi wa none, ubwo rw'ibibazo bitandukanye urimo, Imana izabigukuramo nibakomeza gukiranuka. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana irebe mu mutima wawe uyu munsi wa none, igihango ufite ni icy'imiryango yo hanze aha itandukanye, kandi nyuma yabo bakazaza kukwihakana, ariko Yesu niwagira n'igihango nawe ntabwo azakwihakana namba, kandi azaguha umutekano wose ndetse wo kubana n'abandi amahoro, wo kubana n'umuryango wawe
no kuba mu gihugu amahoro, kuko nta cyaha na kimwe. Bibiliya iratubwira ngo ntabwo wahanira umukiranutsi gukiranuka, ntabwo bishoboka ko umukiranutsi azahanirwa gukiranuka, ariko umunyabyaha iwe ahanirwa ibyaha bye. Uwagiranye igihango n'amaraso ya Yesu Kristo rero ntiyivanga mu byaha, ntasubira inyuma, ahubwo agira intumbero nziza. Ndashoje vuga ngo icyatumye ubabarira ni iki? Icyatumye ugirirwa imbabazi ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekanirire muri wewe ari uw'imbere, kuba zamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Ni ukugira ngo icyitegererezo. Ariko ikiri mu gutuma abantu badakizwa ni bya bindi abantu bitwa bamurokore ku izina, batagize igihango neza ngo bamenye iyo bajya n'iyo bava, bamenye iryo n'imoso, bamenye gutandukanya ikibi n'icyiza, bigatuma rero badindiza abandi, kuko ntabwo ari ibyitegererezo. Uwagiranye igihango n'amaraso ya Yesu Kristo aba icyitegererezo cy'abazamwizera. Yesu atamuca. Reka duhaguruke. Niba wumva muri wowe wakumva kuko mu by'ukuri utazi impamvu n'uyu munsi wa none uyishakisha impamvu yatumye ukizwa, ni iyihe? Kugira ngo were imbuto zikwiriye abihannye, ni ukugira ngo uvuge ukuri kukurimo, ni ukugira ngo wirinde ibinyoma, ni ukugira ngo wirinde umusambanyi n'ubuhehezi, ni ukugira ngo wirinde icyo ari cyo cyose cyagutandukanya n'Imana, ni ukugira ngo wirinde icyakubuza umutekano muke, haba mu gihugu, haba muri bene so, haba mu mahanga, ukumva kuko umutima wawe Yesu Kristo awunezererwa. Hari imitima igibabaza igisubiza Yesu Kristo mu gahinda, kandi yarababambwe ku musaraba akemera kuba incungu y'amahanga yose. Abazamwizera bose, abamwemeye bakizera izina rye, abo bose yabaha ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Nta yindi mpamvu rero ikwiye kugusubiza inyuma. Niba uri hano waracitse intege cyangwa utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ukaba warasubiye inyuma, ukaba utazi yumva n'iyujya, ushaka vision, ushaka iyerekwa ryiza ryo guharanira ubugingo buhoraho, ushaka kumwana kugira ngo umwane igihango n'amaraso ya Yesu Kristo aza gushoboza, aza guha imbaraga zo kunesha ibyaha byose, ugendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana, kugutunge, kukugaburire, kukurinde, kugira ngo ibihe byose byo kubaho kwawe muri ubu buzima bwa none n'ubuzaza uzaba ufite ubugingo buhoraho. Haguruka niba muri wowe wumva twagusengera. Ndashoje kuko amasaha ari. Nta wakumva twamusengera ngo arambure ikiganza cye, wumva ko uyu munsi wa none yari yaracitse intege, ariko agiye kugira igihango n'amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo yongere ahebuke abe muzima. Haguruke mu mwanya. Niba twese rero twiteguye kwakira Yesu, mu by'ukuri ubwo tuzamusanganira mu bwami bwo mu ijuru, ubwo impanda y'Imana ikomeye izavuga n'iya marayika wo mu ijuru, tukazumva ijwi rye tukamusanganira, yaba ari amahirwe iteraniro ringana gutya tubaye mu bwami bwo mu ijuru, twumva imitima yacu itaducira urubanza, tugitinyuka amaso y'Imana, tugahamya kugira neza kw'Imana. Mu by'ukuri nta yindi nkomyi, nta kindi kidutandukanye, byaba ari amahirwe adasanzwe. Yesu abamugisha. Reka senga Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana ikiranuka, Mana igira neza bugaca bukira, ise w'umwami wa Yesu Kristo, ndagushimiye kuko wabanye natwe. Ijambo ryawe riratubwira ngo watumenye tukiri isoro mu nda z'abamama, umwana ataragira n'amezi abiri uba wamumenye, ukamenya ukamugirira n'imigambi, ndetse n'iminsi yacu yanditse mu gitabo cyawe. Minsi yo kubaho kwacu iranditse mu gitabo cyawe watugeneye. Reka tuyibemo rero dukiranuka, tugendana n'Imana, twirinda icyaha n'igisa nacyo, twubaha Imana, twubaha n'ubwoko bwayo, dukomeza kumva umwuka wera w'Imana ari muri twe, kugira ngo tuzababaragwa mu bugingo buhoraho. Igihango twagiranye n'amaraso ya Yesu Kristo twe kuzagica ku ruhande, ahubwo dukomeze intumbero nziza yo kubana amahoro n'ubwoko bw'Imana. Twebwe twese twumve kuko turabaragwa mu bugingo buhoraho, kandi turabaragwa bazaraganwa na Kristo waducunguye, watugiriye neza, twarabo gucirwa witeka. Rwandiko rwaturegaga karutaburamo kabiri, akavuga ngo byose birarangiye, kandi ahirwa abamwizeye kuko ibyo yavuze bizasohora. Icyubahiro ni cyawe, ubane natwe, ukomeze kutugirira neza muri gahunda zose.
mwuka wera w'Imana akomeza agaragara kandi agota ubwoko bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane.